igihe ubagire muri toilette unya unyibi kwandi ko daheruka kurya no guseseruka abana gaseserukishwe myose nayo ariko ngubaze iyo mbwira nabi naragukuye banyu nguzo mfashe ntago ari nge naremwe ubukene sinange wizanye hano we tuza nakuzanye ngano cyo wenda usibye kuba wenda mvumbuta higiriya kaza ngatanza guseseruka ngabona umwe turacumba nta kindi kintu kindi naba nabonye ikintu najye ngagucura niki ucumba iki ko maragiriwe mu murima nkirirwa njya guhinga nawe kirirwa wiruka mu ngo sabanye abo waremba amazi ntasoni ariko wajya ucisha make kwara ubuzima tubamo tuzageraho tukabuva ariko se wambwa buno buzima nabuhaze ngenda ndabuhaze wa mugabo we ubyumve neza mpora njyenyine ubuzima twatera imbere dute mpora njyenyine Sheri rega mvuye ku muhanda ariko iki gikweto cyane kirabemeza hari akwibara hari aruguru kwibara ariko none bavuga n'umugore mfite ina yawa we urwara he aregura igitamatina akundi Sheri ubundi bwo nturi umutubuzi iyi nkweto wayikuye ko nzi kudakora wirirwa ubunga wayikuye he ariko uzi kubona inzobe yawe ukagira ngo inzobe yatumwe ikingura marembo y'ijuru nuko nasaga se nuko nasaga nyine menya ko atari ukwasaga wabaye mwiza kubera ko ubukene bwacu turabufiringa tukagenda tukuzuza okay Sheri ngo tutuze nyine basi tuvuga ibindi reka twe guhara n'undi amagambo arasenya ntiyubaka tubyihorera ariko reka ngubwire ngiye kubyigaho naho ibyo byo kuvango neka imitwe byo ntabwo nateka imitwe n'amaguru ahari ose uzi ukuntu itako ry'inka rihenda urumva umutwe w'inkugura nk'itako ry'inka ntabwo bibaho ariko Sheri ntabikundira mwana reka ndakwemera nawe urabizi ariko uzi ko n'ahandi mu bantu habaye amarushanwa y'abantu bafite abagore beza ubundi twaza mu myanya ibiri kurikirana mu bantu babashonje inaha ba mbere bakundana muri bunduru wa mbere mugabo mwize itubire Flora wiriwe neza irebaka nakubona uje rero kudusura inje kubasura rega nemba kumbemba amazi misa ko ndabona mutameze neza umva mfite ikibazo nari kubwira umugabo wanje kubw'ubukene buri hano mubazi impamvu ubukene nzabugumamo kugeza aha ngaha ese uyu mugabo wawe w'umusonga rero ngo ni Bakame niko reba ukuntu usare ukuntu mumeze ke muracyari batoya niko reba ukuntu umusakuru mumeze ajya guhinga wowe wirirwa ubunga gusa reka umugabo uyu mugabo nta kintu azakugezaho uru rugo ntabwo ari urugo rw'umuntu w'imbwa ni umuntu w'umugabo kandi njye ndishoboye ndihaye yewe umva baka abatindi basa nk'impu zabo nutisubiraho ngo ukure amaboko mu mufuka reka kubayeho reka umutindi baba we ntuzagaruka ubu ngubu umeze neza cyane mu rugo inyama naramanitse ubu ibintu ni amahoro kabisa mwiriwe ni amahoro mumeze mutera tumeze neza naho ubundi se magu abana dusanze mugiye nanaruzane twakiriza abashyitsi ubundi njye abashyitsi bageze ahambere kakera nkiri mutoya ukuntu ndi kubitaye neza nariho rero tubagereye mu gihe mubibona se rwose turabibona naho ubundi se ubuse waba nirira oya biretse gatoya wa mwana mbe mureba ubundi genda uzane urusenda bereka nyine oya bereka mubona ukuntu yari icyutisha isi itaramubona ariko biragaragara yuko yarateye ndebera n'aha ngaha uwo rwose yari akiri muto pe ariko muzanye kuva kera sha turaziranye twari turi inshuti na mbere yose impamvu uri kubibona nawe siko twibara by'amafoto tukibagirwa kuryara
imboga zanjye se zagiye igendera ndabona ibintu byaha bidasanzwe. imboga zanjye ziri hera fata ahubwo n'ubu ujye kuburisha imboga songora yahashya niba ari gakwavu niba ari gatindi gake njye naje kozoza ibifu by'abatindi nuko mbwiye paka ariko niba nta kibazo n'ubu sinabusigaragera gushakira hano kwa imboga maguru hari restaurant umva n'ubu sinabusigaragera gushakira imboga Ujye hano mu ni iwawe iwanyu. kaguruka mu ziko naso